Aryamye gutya, urumva? Wowe ukaza ukamujyamo, ukaza ugafata ibintu byawe. Ese wowe ubundi wowe bankureba uri kwitendeka kuri ba butipe bo mu kigo, se baba muhungu muvugana iki buri? Ari mu ntebe. Harimo guteta? Ubu se avuye iwanyu uje gutetana ku ishuri? None ubushaka nkora iki? Ndashyiramo fizike. Ubundi se mbura kutaba uwanyu? Ni n'ubu wanyu bakuba kuri ikimara. Nose uzawakirirwa witendetse impande y'abari abahungu kuma ngo uzabona amanota mazima. Sawa nyine ubwo ibyo uzabijyana iwanyu ujye kubibwira papa wawe na mama wawe baraguha bakwishyura ishuri. Iwacu turabakire. Nyine n'ubundi babana babakire mu bigoryi. Iyo nza kuba ndi waho uvuka ngewe. Ariko umenya ubwenge ariko narananje kwiga. Reba inshuro usibiye. None. Reba inshuro usibiye mu wa kane. Ni aho kuzagera aho nari. Musa nagusanzemo. Na n'ubu ngubu uracyarimo. Kuko nawe njombye umunwa. Erega ngewe reka ngusigure ndagukunda mbabona nyine uri inshuti yanjye pe. Urabona nagusanze mu bare muceceke mwatu simba. Cyo wabwiye kuzicaranga muri no mwenge. Asa kwicara ni icyaha, bakubwiye ko kwicara ari icyaha. Kwiruhukira. Usanga nubaza kuzicara. Mwicaye sha, mwicaye nk'abambaye amapantaro, ubu ni nkomeza nkitambukira byari kugenda bite? Ako duhaye amahoro, utambuka nyine utambuka ujya aho ugiye, no sundi kutubaza. Rero reka nkubwire nawe, uratubangamira rwose. Ahantu hose baba batubangamiye, menya nitunapfa tukajya no mu kuzimu cyangwa tujya niba tuzajya no mu ijuru simbi, uzadusangayo. Uzajya uhora utugenda, wagira ukakugenda ku bantu. Mwese babaza muvuga ko babanga kandi tubanga siki. Nta mbona nimunikanga cyane mwikanga umuntu. Yikanga iki se ari ibibyimba turwaye. Hasi watata twicara ko twifite akaye. Wose kuri hano uri kugenda wowe uri kujya. Ngo abana nkamwe mwamwaje kwihugika nasha nimwe mu rw'ibiyobyabwenge kandi. Wose mu kigo. Turi nk'ukuntu amaso yabaye. Yabaye atose? Mutizizo zawo. Muricaye neza na na ureka kwa kubangamira abantu gusa wowe uzajya utubangamira ahantu hose. Reba twuje kwicara ngaha tuvuye muri classe arimo ugenda ujye muri classe urebe inguni ziri. Reka manze nkubwiye njye sinaguma hano nde ukuntu profe ukuntu mwanga byonyine. Nawe ariko nawe ukajya utabye. Wajya uba profe ntabwo uzi ko profe ari icyo atwaye ubundi. Yewe sha sinzi rwose njyane njyane ariko reka mubwire buriya nubwo ubona tuba twicaza twigira kuriya yewe buriya ndanakwemera buriya pe ndakwemera ariko nyine nanjye kandi kuba nigendeye nigendeye utabibwiye neza. Erega jibona hari ikibazo cyanjye ngiye mu kigo. Nta kibazo cyawe ariko mwana ndenganye. Urabona usibye ngiye yikubise hari umwana njye ubona ngende. Abo nawe reba akantu nyine ujye ugiramo gatari keza. Ko kuza uruhengereza njye nkurebereka. Ndaguhengereza. Uzajye guhengereza abanyeshuri. Oya. Bose uhengereje umuntu nyine bari kunyuruma ku kanyama. Kanyama se ntabwo kazi. Umuntu abanishange ko narabona mukanzanira. Aha babyihoreye ko nawe ubwo bose bajya bakaguha. Oya ntabwo buryo ka. Ndi kumwe na Nsira mwarimu Nsira. Muri ka gakorodoro kari harya ruguru katari. Kandi namwe nabonye ibyanyu sinzi. Oya kari gakorodoro twagira ngo turebe ahantu tuzatera irangi. Nijoro nka saa 2. Turi kureba ducara gusemugera ngo izo nyama zanyu twumva muvuga inyama mu banyeshuri byabaye inyama nizi. Nyine inyama baragafata bakagashunaho ugahita wumva Bagashuna batese ni kutabukama mu gushunisha. Shaka kugushunisha. Nawe urabona nyine kuri wasanga wa mukobwa ataragenda nyuma mwari ubundi babyabahagije. Ubundi numvishe umukwiga imbere kuba ibyo basigaye baduha ibyo duke basigaye badukubita agashoka buri munsi none basigaye batugaburira ibikawunga birimo ibiheri niba numbaze niba harimo n'ibintu niba harimo n'inyo ntabwo nzi rwose. Oya. Rwose nawe ujye umenya rwose basi ujye mujye mubikontora neza baduhe ibiryo bigiye. Reba ukuntu nabaye do nazanye inda wagira ngo ni iy'ababuranyi. Ndasigaye mfite wagira ngo ni igicuma. Ah rwose niyegamiye rwose ino kumva nasigaye magara nkumva ndi rero wowe ikintu mbonye utandukanye na none wowe uzi n'ubwenge uzi no kuganira ni wowe nzaguhamana urumbwenge ndabaye igicuma. Ndabaye igicuma rwose dore amazi abayemo menshi nyobora abanyeshuri bisidore basigaye ibyizo nyama murya nibyo ntaramenya jewe. Aho bro uri mu biki koko ibyizo nyama murya ubu tuvuge ko utararyaho umwana nari namwe gutatanyaye ngo mukize ndiye nka wenda wowe unyihaye nka ku azumuhera ku maguru umuhera ku muhera izo system zanjye nazo nzi ndiwo muhera aha aha murezi shanu urongo wabo kabiri aha hayo gira idage murezi si murezi wowe baragukonye bakugize inkoni wabo kabiri ahubwo wenda ngambwe ni ukivuka iwanyu niba baza bagukona aranja mu bundi buzi kandi amajipo shabana mateni nibyo maze iminsi avuga ah nawe fatishije soni inkoni bugendana ni nukugira ngo erega abana hano abana ubu ibi ni bigendana kugira ngo uze gukubita sibyo wowe mbonye utarananiye rega n'ubundi ngiye sinananira na gutya agashati kagiye ukaretse barananiranye siko mbona urwaye ni niyo nanjye nibyo ndi gushaka kukwereka kuva ry'umwana nyerekera kuri wabikora kandi mujye mujya ikibazo nabikubwiye nta nubwo wanabikora byimwambara n'amasengeri. Okay none reka mbikwereke ukuntu wowe warya umwana sibyo ushaka kumenya ukuntu urya umwana uramufata ubona useyesha ukamufata ukamuryamisha umva ukajya hano asa ubundi vayo tubikora ubundi bya nyabyo wowe manuka uze muri yereka ikindi kintu ushaka turazamuka tukamanuka none ntanabibonye utari bwiri gusubiramo nyine wowe uraza noneho vayo nyine mbikwereke banza unyereke ngiye menye ngo ndaza nkora ibi hakuze ko wajya ngo uri inkone neza neza cyane tumanukane twese tumanukire rimwe uryamye gutya urumva wowe ukaza ukamujyamo ukaza ugafata ibintu byawe ugahita ubishyira ase wowe uri umwana umaze kurumba sha wowe uri umwana umaze kurumba ndakurahiye nawe data we mumaze kurumba se vayo ugahaguruka tubiganireho neza ariko murarumbye kuse turumbye gute reba igihe twaye uzi ko tuba tumaze gukora dutira hino nyine kuramo n'urushaka kiri muto ibyo bintu nabyuzute reba ariko reba ukuntu mba mfite ikimero cyiza buretse ubundi animateri ijipo uyimucisha he ijipo yanjye se ubu ni ngufiya amahame y'ikigo cyacu avuga ko tugomba kwambara amajipo aringaniye n'amagufi nagiye ngira ngo uri inyuma yanjye kumbe wasigaye na prof hano ari byo mwibereyemo mba barashamura wese abayifitiye akariro wose uko ari muranyihenura ngo wisanye ngo abagabo bawe ngo mu kigo nyine prof twa turi kumwe hano turi kuganira ibyo mu kigo nyine cyangwa se sha mwasambana oya nawe oya rwose gusambana sibyo ni ibiki oya tica nyine amanota 20 yo gushaka kumena ibanga ry'akazi Pro byari ko bura nta nubwo namena ibanga tunabikoranye.